Za buri munyamakuru wese nibyo, twinjira mu itangazamakuru utekereza kuzabikora nk'umwuga bikagenda neza, ariko iyo bigeze mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru biba akarusho. Nanjye rero nishimiye kuba ahangaha, kandi n'umutima wanjye wose n'imbaraga zanjye zose nzatanga ibyo mfite, kandi nzi ko abadukurikirana, abakurikirana RBA, aba kuri Radiyo Rwanda, kuri Magic FM ndetse n'izindi platform za Radiyo Rwanda cyangwa se za RBA, nzi ko abantu tuzabana neza, kandi nditeguye n'umwuka mwinshi, imbaraga nyinshi, nzatanga ibyanjye byose. Ngira ngo Dive yabivuze, twaramutumiye inshuro nyinshi hano Yiberi, ariko azwi mu gisata cyo kogeza cyane cyane cyane. Umupira, cyane cyane w'i Burayi. Umuntu avuze ko ari umwe mu banyamakuru kabisa ba mbere. Buryo uvuze ngo umwe mu banyamakuru ba mbere, ntawaguhinyuza. Nepo. Uvuze Nepo kabisa. Akagira umwihariko, ubu niwe munyamakuru wa mbere mu Rwanda wogeza umupira ari wenyine. Match imwe se ashobora gukora match eshatu, bro. Ari wenyine. Agahera saa 7 kandi ari wenyine muri studio. Level yatangiriyeho niyo wa asoreza. Mwuka nta kibaye, nta gihindutse. Nepo. Eh? Abakunzi ba Radiyo Rwanda hano bati Nepo nadushyiriremo ngo titiza. Cyane. Umwanya ni uwawe, ebana udatwaye iminota myinshi kandi ukabashimisha. Reka da, neza cyane, reka. Niba wogeza iyihe? Sinzi iyo wogeza, urayihitamo. Wenda niwe yifitemo Reka byinshi. no musini. Wogeze igitego. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Reka ubwo abakunzi bacu tubahe sample gato ku gitego cya Hugo Ekitike. Hari icyo bitwaye cyangwa? Kizima cyane. Kandi bano twaratangiye agachallenge ko kuzajya tubanza twitondera. Abenshi ni ukujya bahimbira kuri Hugo, ko irindi ari igihe urivuze wihuta ari ugukotora. Cyane. Nta kibazo. Yes, rero reka tubahe ikaze Wembley mu gikombe cyitwa Community Shield gitangiza shampiyona y'Abongereza. Ikipe ya Liverpool, nyuma yo kuspendinga miliyoni nyinshi cyane, hafi 300, irimo igura abakinnyi batandukanye, ziratangirana igikombe saison, ubundi ijye kudefanda shampiyona, cyangwa ikipe ya Crystal Palace y'umutoza Oliver Glasner araza kubakora mu jisho witwa Arne Slot nk'uko yabigenje kuri Pep Guardiola? Attention rero, ikipe ya Liverpool zamuka neza cyane hariya, umupira ugera kwa Virgil van Dijk, VVD the captain, hereza Ibrahima Konate, Mr Ibu, sunika pase gato cyane ara kwa Curtis Jones Jones, tanga pase kwa Dominic Szoboszlai, Bwenge Sobon, sunika pase gato cyane kwa Milos Kerkez. Attention, reka ture Florian Wirtz, attention Richard Wirtz, attention, tanga pase ari, attention Hugo Ekitike, contrôle magique, attention, orienté droit, couverture, attention, barayikora ariko biranga, attention, nyuza mu maguru abakinnyi babiri, attention, Hugo, Hugo, yes, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, cucum cucum, ikipe ya Liverpool, Hugo Ekitike hagurutse abakunzi ba Liverpool, the Kops, bamubwira bati ntuzigera ugenda wenyine, bati turara, ariko nawe utweretse ko udufitiye byinshi ku mutima, uradufite. Ubura amaso urebe muri stade aho umu agent we yamaze kurira kubera ibyishimo. Attention, umusore muremure, indeshyo kabisa yahawe na Mwenyezi Mungu, uyu musore arafise kabisa, ku mugani w'Abarundi, afite impano, afite ubwenge. Contrôle, anyuze umupira hagati ya Chris Richard, areba neza amage ya Jikian Israel, areba umuzamu Dini Jordan Anderson, arangije adepozamo bebe, cucuma be, titiza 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 titiza, hano kunda kimwe. Nyarugenge umuriro uratse. Nepo ntabwo ngo ashaka kuvuga rero- amazina abiri, ni amazina atatu ari kogeza. Ngo yitwa Hugo Ekitike nde? Sha Sami, ko wikenje uyu mwuka. Ngo Nepo mu bicu yitwa Kabisa. Nepo Dushime eke mu bicu. Rero ni umunyamakuru wa RBA. Nepo, muri makeya, Premier League iratangira ku wa gatandatu, aho hari imikino iri ku wa gatanu. Ni icyo wabwira abantu kuri Premier League, bazitege Nepo umeze uguti? Urakoze cyane, Ruvuyanga. Abankurikirana benshi ngira ngo dusanzwe tubana, kandi ndanabashimira mu buzima bwa buri munsi. Hari igihe abantu bagukurikirana bakagukunda, bakabikwereka. Ndabashimira mbere na mbere. Reka mbashimire urugendo twakoranye. Ndabyibuka ibintu bitangira hari kuri Radiyo Salus. Nyuzamo, nza kuvayo, nza kuri City Radio. Urya kuri Salus naho warogezaga? Nanogejeyo. Ndabyibuka igikombe cya Afurika, hari na match ya finale ya Champions League nakoze. Ndabyibuka, ni nayo mpamvu no kuri City Radio banzana bari bambwiye ko najya mbafasha mu kogeza imipira ariko n'ibiganiro. Nyuma nza no kujya kuri BTN TV, nyuma nza kwerekeza kuri Radio 1 na TV 1, njya kuri SKFM, niho narindi. Ubu rero nisanze hano muri RBA. Rero abakunzi ba Premier League bari bafite ikibazo, bavuga bati: "Turi kumwe, Premier League irahari, irahari." Ngira ngo abavandimwe bari bamaze iminsi babikora neza cyane, nanjye nzaza dufatanye Premier League. Rero abantu bitege ko duhari. Liverpool yari yubatse nubwo bayikoze mu nkokora. Manchester City iratuje ariko ifite ikicecekanye. Ikipe ya Chelsea, Champions yari w'isi mu gikombe cy'isi cy'amaklebe kivuguruye, yari tayari. Manchester United, abakunzi bayo batangiye gukanguka, bavuga bati: "Buriya butatu reka tube tubwise butagatifu, wenda tube tunabusize uwo mugisha, turebe ko bizakunda." Tottenham Hotspur imeze neza nubwo Heung-min Son yagiye, ariko barakiyubaka, nabo bageze kuri Eberechi Eze, bari kuri ba Savinho. Urumva umutoza Frank Thomas aravuga ati: "Ntabwo ngomba gusubira inyuma." Nyuma ya Europa League batwaye, barashaka no kuza mu myanya ine. Urumva ko birakomeye, ama ekipe menshi ariteguye. Za Arsenal nyuma yo kuzana rutahizamu abantu bamunyotewe, urumva ko hari match zizajya ziba ziryoshye, ku buryo n'izi za Aston Villa, Newcastle zirahari. Mu Bwongereza ubu hasigaye hari ama ekipe nk'10 ushobora kubarira mu myanya ya mbere. Icyari Big Six sinzi uko bazageraho bakacyita, niba bazagikurura bakacyita Big Ten, ariko ibyo byose bizaba duhari tubagezaho match cyangwa se tunabaha ibyo byishimo. Abantu baranyotewe, bashonje, bahishiwe ya. Asante sana. Hanyuma turazirwanira rero kuri byinshi cyane. Nepo rero, ubwo mukomeze muhe ikaze, haba kuri YouTube, haba ku mbuga nkoranyambaga zacu, n'abafite rwose telefone ye bamwandikire, bamubwire uti: "Ikaze ku gitangazamakuru cya mbere mu Rwanda." Hanyuma tugiye kwinjira no muri za ndani, noneho nawe ahari tuganire muri rusange. Muzajya mwumva rero muri Magic Lineup, mu kiganiro kuri Magic FM 90.7, kiba saa 1 na saa kugeza saa 4. Muzajya mwumva kandi muri Premier League, muzajya mwumva no mu rubuga rw'imikino. Hanyuma ubwo ni uko gahunda zimeze. Ariko nyamuneka, ku biceri 300 gusa ushobora gutunga miliyoni ibe. Ngo imikino ngo niba myiza ngo ku gitangazamakuru cyiza. Sinzi ukuntu ajya abivuga. Imikino ntabwo myiza ndabifata myiza ku neza. gitangazamakuru cyiza RBA. Hanyuma ubwo n'abanyamakuru beza rero ku gitangazamakuru Ku gitangazamakuru cyiza. Cyiza ni urucabana. Hanyuma rero tuzaniye indi. Njye ndetse ndamuzanye. Sorry. Njyewe. Muzanye nande? Muzanye nande? Oya, ni umuntu w'umugabo, ntiyivuga. Njyewe si njyewe, ko musanzwe mumutumira, ko atari njyewe umuzanye. Nijani. Nitereke. Nitereke. Nitereke kwa kundi. Zamuka kwa kundi. Oya. Ya, nutazamukiramo kuri ntabwo abantu babimenya. Barabimenya. Gute se? Barabimenya. Na kano gasego ke kaba gahari. Itereke, itereke. Ariko injira Oya, neza. Reka mbanze nshimire. Reka mbanze nshimire muri rusange RBA muri rusange. Ni Nepo Dushime mu bicu. Nishimiye kuba hano, nishimiye kuba hano, nishimiye kuba mpawe ikaze hano mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Ni inzozi za buri munyamakuru wese. Nibyo, twinjira mu itangazamakuru utekereza kuzabikora nk'umwuga bikagenda neza, ariko iyo bigeze mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru biba akarusho. Nanjye rero nishimiye kuba ahangaha, kandi n'umutima wanjye wose n'imbaraga zanjye zose nzatanga ibyo mfite, kandi nzi ko abadukurikirana, abakurikirana RBA, yaba kuri Radiyo Rwanda, kuri Magic FM ndetse n'izindi platform za Radiyo Rwanda cyangwa se za RBA, nzi ko abantu tuzabana neza, kandi nditeguye n'umwuka mwinshi, imbaraga nyinshi, nzatanga ibyanjye byose. Waduha samples? Eh? Anyway, ibyo rero, ibyo muraza kubingiramo nyuma, ariko ubwo reka nanjye rwose mbwire Nepo: karibu, wazaga uri umushyitsi. Nazaga So, nganda. wazaga uri umushyitsi. Njye nari nsanzwe nkubona. Na bagenzi bacu bo mu rubuga rw'imikino, bo muri siporo muri rusange. So karibu. Izi mikoro wumva zivuga, umuntu avugiraho yicaye hano zikumvikana mu Rwanda no ku isi yose, ni mikoro zidasanzwe, ni mikoro zidasanzwe. Uzicayeho wese rero aba udasanzwe. Ubwo rero nawe karibu mu muryango mugari. Tujya dukunda kubiganira n'abavandimwe hano mu rubuga rw'imikino, by'umwihariko bo muri siporo. Turababwira ngo izi mikoro za Radiyo Rwanda ni mikoro ziyubashye, ni mikoro zicaweho, zanyuzweho, navuga ngo n'abandi ba legends, n'abandi banyabigwi mu tangazamakuru, by'umwihariko irya siporo. Abazi Karinda Viateur baramuzi, abumvise Rwakana Gaspari baramwumvise, abumvise late Jean Lambert Gatare baramwumvise, ba Jean Claude Ndengeyingoma banyuze kuri izi mikoro, Ba Marcel ba Rutagarama. Marcel Rutagarama, ba Fidel Kajugiro Sebarinda, ba Patrick Habarugira, ba Ba Yves Rutamu, Bucyana. ba Yves Bucyana. Izi ni mikoro za radiyo y'igihugu nyine. Izi ni mikoro zifite ubwo budasa. Rero karibu mu muryango mugari wa RBA. Ubwo urisanga, nibyo navuze, ntabwo uri mushya hano. Wari usanzwe uza, bagenzi bawe bagutumiye. So ubwo ryoherwa. Ah, merci kabisa. Gumamo. Amen. Asante sana. Numva Hanyuma, ari ibyo. Ubwo twe turamusigarana. Musigarane. Hanyuma akazi nahoze katangiye. mbona abantu muri comment barimo kwishyuza ngo ibyo twabasezeranyije, ngo igihe tujya muri hafi yawe babajije ibintu ngo by'amashusho kuri YouTube. Cyane, n'ubu barimo barabibaza. Ariko nibahumure. Bashonje bahishiwe rwose, ntibagire ngo ni kera. Ntabwo twabivuze ari ukuganira. Iminsi irabarirwa ku ntoki. Iminsi irabarirwa ku ntoki rwose, icyo nacyo Ufite bo wenda kuri iyo experience akabigendamo neza nk'iyo médiane, ubona ko Kiyovu Sport byaba ari sawa. Icyo nge nsaba Kiyovu, muri deal bakora zose bazirinde kwipasa muremure. Kiyovu Sport ntigiye gutwara igikombe, hari ibihe biri.